Hari stati nabonye washize kuri caption washize kuri stati wa postinze yawe na madamu wawe ivuga ngo turaza kuyisoma ariya namajambo akomeye ewana ntaga ari umuntu wese wapfa ku posting ibintu aravuga ngo uri indirimbo yanje ya saa munani zamanu byagira saa kumi n'imwe z'umugoroba ngatera igitero cy'iyo ndirimbo bigenda bihinduka ibyo wakoraga gukina umusore si ibyo ukoraga washatse wenda nk'umusore ari urasanga arishugurikira buri kimwe cyose cyo gufura ari guteka arishumira muri fayi urabizi ubuzima bw'ino ariko iyo none ushatse umugore arabikora kubera uba washatse tunaryama kuryama wenyine nturyama wenyine nabwo buzima bwo kuryama wenyine waba urangiye hariya kwaba barumva ari hatari none se ibyo ni byiza bibiri basi ubuzima bwo kuryama wenyine ariko se buriya ni byiza kwaba abandi bantu badakunda kuryamana n'abandi bantu kurarana n'abandi ikanesegwa ndaramya ngahimbaza nkasenga ikanesegwa yagaruye urukundo rwa mbere imana yari dufitiye yagaruye byabiye ibya mbere by'imana n'umuntu yagaruye urukundo rwa mbere imana yari dufitiye ariko turushibaze ni minisiteri ihagaze neza ubu nyine bari kuramya kabisa turi kuramya imana tumeze neza kabisa ntampa hantu harimo abanyamasengesho harimo abafasha harimo dukora ibikorwa byinshi dukora ibikorwa byo kuramya imana gufasha kandi kuramya imana biratandukanye ni byinshi harimo uburyo bwinshi bwo gufasha imfubyi n'abapfakazi kuko n'icyo gikorwa turagikora gufasha abantu batishoboye kubigisha turagifasha turabikora urumva dukora imirimo myinshi n'abapfakazi n'ibiki mbese ko Petero yavuze ngo gushaka ni byiza ariko kudashaka nabyo ni byiza kurushaho kandi nawe akaba atarashatse agakorera n'imana agakora imirimo itangaje aho udashoboye kwihangana kwihangana byarananiranye ni ngako uyu munsi ufite umufasha uri muri kariya ya muzike aramutse akubwiye ati njye nshaka kureka umuziki cyangwa njyewe ngende wahitamo iki yagenda hello bakunze umuhanyi tv twizere ko bameze neza aho muherereye hose twebwe tumeze fresh kabisa ibintu biragenda muri kubibona ni amahoro masa turashima cyane hanyuma tugiye kuganira n'ubundi nk'uko musanzwe mubimenyereye ni umutoni wa se Clementine uyu munsi dufite umutumirwa ari special n'ubwa mbere tugiye kumuzana ku muhanyi tv agiye kutuganirira byinshi ndabasaba ngo mutere agatebe tuze kubana mutwereke urukundo wowe utaragira subscribe kora subscribe gire share comment tubone urukundo rwanyu tubone ko ibyo dukora mubishima hanyuma dukomeze tubane muri ubu buzima nta kindi tubereyeho no gushyigikirana kunshyigikira nkagushyigikira twese tukagerana kure dufite umutumirwa wacu nk'uko nabibabwiye ntasanzwe reka atangira twibwira amazina hanyuma tuze kwinjira mu kiganiro nyirizina tuganire umeze neza meze neza luku ndabona ari sawa asante urasa neza masandi cyane wambariye he njyewe uyu muntu yambaye neza nkunda kumubaza aho yambariye kugira ngo ejo n'ejo bundi nanjye nshaka kugenda aho yambariye nzasanga ibintu byiza ntabirenze ni imyenda tuyisanzwe mu nzu nzanambara buri munsi cyangwa wiyambitse haravuga ngo ntawe nambariye niyambitse nambitswe wambitswe hanyuma tugiye gutangira wibwira abantu badukurikirana murakoze amazina manita Alexi Trezor ndumuramye murakoze Alexi Trezor wayi uyita amazina y'ikinyamahanga bite oyaye Trezor ni igifaransa nyine hari ukuntu turi abanyamurenge ufite nk'izina ry'ikinyamurenge izina ry'ikirundi izina ry'ikinyarwanda wayi ufite amazina abiri atari ay'ikinyamurenge ooo ijya gatatu ni ryo
y'ikinyamurenge iri umugabe Trezor umugabe eh ayaye bizere byo byose umugabe rirare eh rako iyo nyine ugomba kuba fiere ya origine ya ugashyiramo akantu kawuze umugabe ugeze nko muri shine ubabwira umugabe bakumva ko ari ikindi kintu ahubwo nza ndinya kurivuga bitewe nyine n'ahantu uri udomba nyine risa nkaho ribangamye cyane ku banyakuri aba bene wacu tuba tuturanye abanyagihugu kubabwira ngo izina mugabe ngo bazarifate bagira ati nitwa Mugabe Richard nabo bazakubwira ngo banyambura n'abandi urumva ugomba gushyiramo akantu nanone batumva nyine bakibaza ati aka kantu kava he gako mu gasobanura iki bakakubaza ni ukuborohereza ariko nabikoze kubwo impamvu zo kuborohereza tugiye kuganira ni Trezor Mugabe njyewe niyo nkoresha kubera ko numva aryoshye cyangwa se asoundinga neza ni umuramyi abantu benshi muramuzi ni umuntu amavideo yiwe agenda atrendinga harako yirukanza asiga abantu muri studio hari Mike afite ibintu byinshi tugiye kuganira atubwire byinshi Trezor wavuze ngo urumuramyi dutangire nk'umuramyi tuganire nk'umuramyi nyine enda huko mami ukoje uko poa sawa enda huko dutange nk'umuramyi akapera urakoze urantunguye umuramyi umurimo wa muntu nabari nk'umusirikare umurimo wawe bari umurimo nyine ntasho sawa mananurira amaso enge kumisoze begutabagwa kwanye kwa awe mubimbwire uwiteka niwo mutoroka mana yaremye ijuru n'isi kuwiteka niwo muturoka mana yaremye ijuru n'isi kwibirengebya we biteguzwa nanabwiyeho ninsinzira izakurinda amajyana amaza none no mu bihe bidashira uririmba neza asante yes bakumvishije Trezor n'umuramyi niwe tugiye kuganira ibintu byo kuririmba byaje gute byaje ryari nkiri muto cyane nibwo natangiye kumva Imana yo kuririmba numva nyine ni ibintu bindimo ngakunda kuririmba ngende nje nyine kisakuriza kugeza nyine ho nci ubwenge ntangiye gusobanukirwa ico ico nyimana yanjye akabwira ati ako ngumva abantu benshi nyine ambwira ati wa mwana we gira Imana yo kuririmba sabikomeza ugira Imana noneho batanu babikubwira ukabona ni ibintu byo biragoye nk'umuntu umwe wenda ugira ngo akara kujyajya ariko nk'abantu icumi batanu kuriya aba ari byo koko abantu batanu b'ibintu bavuga kimwe aba ari byo koko nagenda sasa ndabisengera ntangiraga kuririmba ndabisengera imana ndabinyereka mbona mbikunda nyine impeza umwete mba nibyo nifuzaga cyane ntangira kubikoraga noneho ubwoko bwacu bw'abanyamurenge turi abantu bakuriye mu makanisa ababyeyi bacu wenda ari abashumba cyangwa abo tuvukana mu makorari siwe si iyo mpamvu yatumye wumva wakomeza umurongo wo kurimba cyangwa aya si mu ikanisa imana yanjye ntabwo ariyo mu ikanisa mana yanjye ni iy'abantu bose niyo gukiza abantu bose ntabwo ariyo mu ikanisa kandi si yo hanze gusa niyo mu ikanisa niyo hanze mbese ikora ahantu hose umuntu uwo ari wo wese si impano y'idini reka mvuge gutyo ikintu wahawe n'imana sasa uracishimira iyo ubimenye ukagisengera kugira ngo ejo bundi nyine itazabibazwa wavuze ngo urumuramyi iyo umuntu ari umuramyi aba afite ahakorera umurimo Trezor uyu munsi abarizwa he mu ikanisa muri minisiteri ahantu hose ukorera umurimo wo kuramya
urakoze ngorera mu ikanisa mujumba wanje unshunze yitwa Shendrake Evera Shendrake Kayole muri Philadelphia niyo mbarizwa hanyuma muri ministeri mbamo ni muri True Worshipers Ministry ibarizwa icicaro kikaba kiri Kitengera Kayore akaba arindi branche na Kasarani hano Kasarani none no kwiyegereza muri True satakoze ubu ngo muri mu kubica bigacika njyewe se mwanyakira ko ntazi kuririmba ntiwumvishe kuririmbye nkazambura uko ndirimba aya ahubwo turaza kuvugana nyuma arandi makuru numvishe arandi makuru numvishije ntiyoroshe ntiyoroshe turaza kuyavugana nyuma ayo ngahe turaza kuyavuga ariko tubaha ibibareba ayacu n'inyuma mu gikari hanyuma Trezoro ukorera umurimo w'Imana muri Philadelphia iba Kayole I think imaze kugera mu rusengero rwanyu hanyuma ukaba uba no muri True uyu munsi ukaba uri umuramyi wavuze ngo ntago ari ku rwego rw'urusengero gusa uri umuramyi w'abantu benshi yego hanyuma dufite abaramyi benshi mu banyamurenge nuwuhe muramyi ukuwinspiring ukavuga ati uru ni urugero rwanjye ngena mfatira umuntu ukuwinspira manager w'imiririmbo ubwo ni ni benshi bararirimba hari igihe umuntu ashobora gucagura umuntu akavuga ngo abandi bose ntibazi kuririmba ariko njye wari urujya unkurura nyine yitwa Bonke wo muri True Promises nyine presenta azaririmba nkabyumva azaririmba ugafashwa kweri kundi ijwi rye Trezoro kuririmba cyangwa se kuramya waba warabigize ubuzima byakumariye byampuje n'Imana ubu mpura ni ndaramye gusa ukora nk'akazi cyangwa ufite akandi kazi ukora kuro oyayi zoramuka bikampemba ariko sinabifata nk'akazi byoramuka ibyo bikampemba ariko sinabifata nk'akazi ntabwo ari akazi ntabwo wabikora nk'akazi oyayi abantu babikora nk'akazi akavuga ati sinaje kuramya muri ra rusengero batanyishuye batagize iki ibi ubafata kwishura si bibi kuko biranditse muri bibiliya urabona Dawidi yafasha abantu benshi baramya Imana arabatunga kubera nta bantu bari bafite baramya Imana mu ngoro y'Imana afata abantu barenga ibihumbi n'ibihumbi arabishura bahora imbere y'Imana bagira gute baramya bahimbaza iki Imana akajya bishura akaza bamenyera ubuzima bwa buri munsi reba n'abari abantuze abigishwa ba Yesu baramubwiye ati se Yesu tuzogukurikira hano ku isi ibimeze gute ntamembo aravuga ngo hano ku isi muzakubigwa ijana ku ijana mu ijuru n'ubuzima buhora bw'iteka ryose bivuge ko yabajanye ariko azi ko no mu rugo hari igikenewe guhembwa si bibi ndabyumva ntako turahembwa kuko naje korera mu Banyakenya ndahembwa ariko simbifata nk'akazi njyewe ndakora ndaramya bikantunga hanyuma Trezoro ni umuramyi mwiza cyane dusubire inyuma gatoya Trezoro ni umwana wakuze gute ni umwana wakuze akundike Imana njyewe sinakoze uburara cyane nakoze uburara cyane nakuriye mu ikanisa ahubwo narize ko imana yaje nakundaga gukubita ingoma iyi ngoma isanzwe arenze ahubwo ni ingeri no nkamenya ni za drumu nzozikorera gasha narenze ko nzozikorera gasha ariko imana kumbe yari imana yanjye kumbe imana yari mbikindi imana yanjye nakundaga mu ikanisa cyane ruguru mu mikarati umunyamikarati nuri umunyamikarati agana hehe ko turaba duce uri kure wa uri kure uzi duce hariyo gitasha za gitasha wewe uri umuturanyi wa kure ariko
uri muturanye wa kure ariko nduruwa kure cyane rata nuko none ngakura kubita ingoma mwana w'umwekanise ugeza wo nikanisaga narinzwe cyane bakankunda n'igihe wa wundi bari bazuzubuze ngo murenze adahari ngayikubita gusye ayikubita ico gihe urabona system yari hari y'imyenda n'utubutura twari muri system y'utubutura nuko ariko ngenda nyine nzamuka nibwo nimukiye mu Rwanda nja kwiga amashuri nuko nshikiga none n'imana yo kuririmba yazamukiye none koga ngura nsanga abaririmbyi nyine nababona nkumva naje ndabigira none nkumva ndabikunze ndabishakisha cyane akenshi ngakunda kumva n'indirimbo cyane kurusha ibindi abandi bana bategera kugeza n'ubu ngubu n'ubungubu ndagenda nza mfatira umwanya muremure ngo kumva umuziki make umuziki kuri wowe ni ubuzima ni kihe kintu cyatuma uva mu muziki urupfu rwonyine nta gihe urahura n'ibibazo wumve wavuga ati Tresor habirananiye numva nareka ibi bintu ndi n'ubuzima bwa buri munsi bw'umukristo ubwo ni ubuzima bw'umukristo ibibazo biraza ku mukristo ariko ibibazo ntago byohungabanya icyo Imana yagushizemo kandi atari icyo umuntu yagushizemo ari icyo Imana ntacucuba duherukana na Tresor akiri ingaragu uyu munsi akaba ari umuntu wubatse afite umufasha kuko bazabivuga njye nzanumva bavuga ngo umugore ariko umugore aragorana n'umufasha uyu munsi ufite umufasha kugira umufasha oya umugore aragorana ariko umufasha arafasha nyine uyu munsi ufite umufasha ngo bimeze gute wumvishe ko warambiwe ubusiribateri cyangwa wumvishe ntacyo bumaze nagendeye ku ijambo yo muri biriya Yesu yanditse ngo umuntu ntakwiriye kuba we wenyine none se ko Petero yavuze ngo gushaka ni byiza ariko kudashaka nabyo ni byiza kurushaho kandi nawe akaba atarashatse agakorera n'Imana agakora imirimo itangaje aho udashoboye kwihangana kwihangana byarananiranye oya ye ni ngako kwihangana birananiranye muri birananiranye ariko muri bibiri biranditse ngo umuntu gushaka ni byiza ariko umuntu ntakwiriye kuba wenyine Imana yakuremeye umufasha ugukwiriye umufasha kubana n'umufasha muri iyi minsi ko biremera nka gute ni irihe tandukaniro ufite by'iyi minsi n'igihe wari ingaraguri wenyine urakoze nyine ni byinshi ariko nasanze ari nk'ibisanzwe gusa ari ibigenda bihinduka ibyo wakoraga gukira umusore si ibyo ukoraga washatse wenda nk'umusore ari urasanga arishugurikira buri kimwe cyose cyo gufura ari guteka arishumira muri fayi urabizi ubuzima bw'ino ariko iyo none ushatse umugore yarabikora kubera uba washatse tunaryama kuryama wenyine ntujyama wenyine nabwo buzima bwo kuryama wenyine waburangiye hariya kwaba barumva ari hatari none se ibyo ni byiza bibiri basi ubuzima bwo kuryama wenyine ariko se buriya ni byiza ko haba abandi bantu badakunda kuryamana n'abandi bantu kurarana n'abandi aya sitari twayo aya ntago tuyo tureke ibyo ngibyo icyiza cya mbere ni ukuba wenda hari bimwe na bimwe agenda gufasha nk'ibyo guteka we ikindi cyiza cya kabiri cyo kubaka ni iki noro n'abari bajinze nkanjye twumve ibyiza byazo kugira ngo twumve twashaka n'umuntu igihe ucitse intege akubwira ngo pore komera hamwe n'Imana uzahagera uyu munsi ufite umufasha uri muri kariya ya music aramutse akubwiye ati njye nshaka kureka umuziki cyangwa njyewe ngende wahitamo iki yagenda sinahisha mbese kukubwira ngo ugende abakubwira ngo reka
mbese ni nko kugira ngo abashatse kukwaka ikintu imana muri wowe akubwira ngo aho kuvuga ngo reka imana unsange ni kuvuga ati ngakora deriraga wabonye deriraga ndakoze yakoreye Samson yamwatse Yesu uwo mugore w'umumenye kare akabivuga gutyo mbese abashatse kukubwira ngo reka nkwake Yesu tugumane ashi Yesu n'umwemera ahubwo yugenda gasigara na Yesu kuko Yesu niwe muziki wanje sigaranye Yesu kandi hariya hari aho bitagenze neza Yesu ubu murimo nabyihanganira kubera mfite Yesu mu gihe hampa icyo kizamini kandi cyo guhitamo Yesu nawe nuhitamo Yesu kuko ntiwe ntacuye umarira aranshimisha no kwisa ariko umbuza ijuru nihe namugira abasilibateri tuva kuri icyo kintu dutambuka ebo ushaka ebo ushaka bakumushake bana mushake muzabona eyo bazobona bazari ko kubona bazobona bazabona ibyo batarabo namasa tarabona eh babona ibyinza byinshi cyane ubwa buzima nyine bari babayemo butari bwiza bwo kuva munga kaviriya akaryama n'inkweto akaryama tariye ibyo ngibyo bintu sakayashira hamwe amasoge sakayashira mu gikoni indi munsi mu gitondo gasanga gira kamambizi zidasa umugani wose mbonuka rero gushaka ni byiza biza bituma bikuruhura imizigo imwe wewe waru yari kuboshe none wazusha ugasanga ibintu birateguye ngo gusanga batetse usanga bagufuriye imyenda ukweturura pashije imyenda irapashije ibintu byose usanga bimeze neza uko bwa ati ndore wawe warabomboye ariko ubuse umuntu w'umuramyi w'umukirisitu kubombora biremewe ibyo bintu se ubikuye he mwana ibyo bintu ubikuye he ntabwo nabomboye narashatse ubuse hari itandukaniro ryo kubombora no gushaka yego ko nta kubombora ubundi kubombora wowe wumva ari nk'iki kubombora iryo jambo kubera impamvu z'umutekano ryo kutararitekereza ngo ndisobanure icyo umenye icyo dusobanura tube tugihuriye riransinze naho gushaka gushaka no gushaka n'uwo mwagize gute mwakundanye kemezanya akagukunda ukamukunda ukamushaka kuko ntiwushaka utagize gute utagukunze ushaka wagize gute wagukunze washaka wagukunze ariko ngo waciye inyuma y'amategeko y'ikanisha mugani wanyu yego ndabyemera kabisa ko nakoze icyaha ariko twabisabiye imbabazi wenyine kubera iki bibi icyaha kandi hari urukundo hari urukundo ariko hariho amahame yari ibyanditse muri bibiliya ko ibirori byiza hari ibyerekwa ababyeyi n'itorero bica mu muco ariko by the way felicitation ibi ni ibintu bitaba byoroshye gufata imyanzuro yo gufata responsabilite ukaba umugabo kubaka urugo ni byiza cyane kuraje muzubake ku rutare urugo ruzabe rufite inkingi zikomeye aho nta handi ni kuri Yesu hanyuma reka tugaruke muri kariya y'umuziki dusubira inyuma mu myaka yahise nk'imyaka nk'ibiri sinzi nimba hari 2022 nakubonye muri imbarigo gokwa muri got mulenge go talent mbona uragiye mu marushanwa kimwe n'abandi bose ngira ntiwagiriwe amahirwe yo kuyegukana ariko umuramyi mwiza akabaganza mbona akoze reaction niwe wagitwaye simbyibuka neza kubera ko uya nabikurikirana ndi Burundi kuri social media ariko igaragaza ko uya ariko tubaye tubanenze ariko kubera ko ntari kuri tele nyine sinabyitaho ngo menye ukuntu byagenze niwe wagitwaye ninjye wagitwaye ubu uryamanye igikombe mu nzu n'umugore Happy birthday.
ajyanye igikombe cyonyine ajyanye n'umugore n'umugore ni igikombe cya kabiri yatsindiye ufite ibikombe bibiri kabiri ajyashe kugira ibikombe bibiri yes ukaba waregukanye riri arushanwa kuri wewe wabyakiriye gute cyangwa byagutwaye imbaraga zingana gute kugira ngo ubashe kwegukana riri arushanwa niho nkigirirwa amahirwe yo kuganira nawe n'imbaraga nyinshi twarabiyanze byari byoroshe kandi abantu twari duhanganye bari bandusha n'abarimu banje benshi nkunze no kubivuga kuri social media nyinshi n'abarimu banje banigisha umuziki bari barimo ariko ni favori nyine imana ikugirira imana yo gutunze itoroshe abantu barakubona abantu barayibona bakabona aho uri yantuze itoroshe abantu babona aho ndi babona ko nijeho ubwikwiriye umuramyi mwiza twubaha akabaganza mbona akoze reaction nk'iri yarishima umufata gute uriya mubyeyi okay nje akabaganza namumenye kera kera cyane ariko ni umuntu mwiza cyane ndamukunda njyewe nakundaga n'indirimbo ziwe cyane ariko kandi cyane indirimbo yiwe suzi ngo tubiririmbe nabaye nkuyibagirwaho ariko ubutaha uzazigarukaho kuko mfite kuzakora indirimbo ze nyinshi cyane ariko nyine nasa ngo wibagiweho ubu nyine dufite urubyiruko rwinshi ruje mu bintu bya sekira bakumva ko ariho honyine tugomba kubonera ibintu byadutunga ikikwa ibintu nk'ibyo niki wambwirira abantu bumva ko gospel cyangwa kumenya imana no kuyikorera bitabatunga imana izitunga nimba ari ubutunzi bwa mbere buba ku isi ni ukumenya kirisito kuko biravuga ngo kumenya kirisito ngo uba ufite byose ngo uba ufite byose rero yesu ni byose yesu ni ipilote yesu ni imodoka nkeneye yesu ni ubuzima nifuza bwiza abantu biterwa n'uburyo uriwumu urabikoramo hari igihe umuntu ashobora kubikora kugira ariko ashakisha inyungu yesu akabona ko ashaka inyungu zikabura ariko iyo wakoreye imana udakeneye inyungu urabibona ariko nanone hari ukuntu uvuga ngo twihaye imana tutayihaye mu by'ukuri sinzi ko ukunze kubibona ugasanga abajene benshi barahari yego bararamya bagize iki mu buzima busanzwe nta kintu bakora uri kumva ugasanga nibo batangiye babaho ese uri muri yesu abaho nabi waya abantu b'abaririmbyi cyane cyane batagira izindi ibindi bintu bakora hirya y'uburirimbyi urakoze kuri icyo gitekerezo umuntu wo muri yesu agomba kubaho nabi agomba kuba nabi kubwo impamvu zibiri yesu ntiyotererana uwagize gute uwayisunze ntiwoburara ntiwobura icyo wambara urumva nacaka indi ukeneye indi wokibura bibiriya nimba ari muri timoteyi nimba ari cyangwa muri matayo yose ntanibuka neza haranditse ngo mbere na mbere muhaze mushaka ubwami bw'imana ngo ibindi byose ni inyongera urumva mbese tubanze tubwira gute dushaka ubwami bw'imana dushaka imana ngo ibindi byose byose tuba dukeneye tutanayikorera ngo tukanze tukayishaka gusa ngo ni inyongera ngo tubihabwa ku buntu rero uwokira hari abakozi b'imana bakize cyane kubera imana agakorera imana neza imana ikabona ko yayikoreye agakiri kamutumira bariya aba badakijijwe bafite amafaranga bakagira gutya bakamukunda bakamuha amafaranga bakamuha amamodoka bakamuha ibiki imana ni ukuzitunga rero muri yesu kirisito ni ubutunzi bukomeye bumwe ubutunzi kandi ni bo batunzi batunze kurusha n'abangaba badafite imana dusigaye tubona ibintu byinshi mu rusengero bitandukanye ugasanga abari mu rusengero niho baterana amagambo niho hari amatiku niho bacyamo amakanisa amaminisiteri ntihacikamo wayi biriya bintu biba ni abantu hari abantu baba bafite imihamagaro ibiri idahuye
cakabiri baba bafite imyizerere ibiri idahuye cakabiri bakagendera kumirara yabo idahuye bikaza kuzanimwa iki intambara ikindi no kutamenya ko no kudaha gaciro ico Yesu yakoze ku musaraba kuko bibiri iravuga ngo tukirinde kubangamira mugenzi wawe wirinde kubangamira mugenzi wawe nari mvuze nabi sorry wirinde kugira gute kubangamira mugenzi wawe none aramatiko ahavira ugasanga bumvikana ngo sinusengera ha arana amatiko y'imirara twagiyemo ngo ikinyabyinshi ngo ikanisa gikinyabyinshi y'abasita ibiki ugasanga abantu ko barahangana muri iyo ngo kubereka leta yobowe n'umusita ngo natwe ngo twoyobora ugasanga harimo icyo kintu cyane njye mbona ko ari cyo cyane cyagiye kizana amatiko cyane ikintu cy'imirara n'abantu no kutumva imana cyane kutagira imana kuko ndi kugira imana ngo uje muri biriya by'amatiko nta muntu uba ufite imana muri we ngo aje mu matiko oya biriya ni ntago bari mu kirisito wuzuye inama imwe ku bantu cyane cyane narabibonye muri iyi minsi hari ibintu bitrendinze by'umuyumbe ngo ni kado n'umucuranzi Dr B ugasanga n'abantu bombi bari mu rusengero ariko ibintu kweri bari kutwerera hano hanze ntago abantu benshi bivanye na comment tugenda tubona bishimishije ku muntu wihaye imana uri mu rusengero ufite itandukanye n'uryo uri hanze wa wundi wabaswe n'ibiyobyabwenge n'ibindi bangira inama ukuntu bagomba kwitwara tukiva abo njyewe nta makuru yabo nzi mvuze abantu bari mu rusengero batameze nk'abagiye babaswe n'ibiyobyabwenge aho kugira ngo turi mu rusengero kandi ko turaterana amatiko uko turagira gute ni iyihe nama wagira abantu bameze nk'abo sinavuze ngo uyigire beya na kato abantu bameze nk'abo nanone batari hanze nyine ngo babe hanze abantu bova mu byo bagiyemo k'umuntu wakijijwe gusa iyo wamenye ko wakijijwe hari bimwe utagomba gukora hari bimwe utagomba gukora igihe icyo ari cyo cyose ufashe umwanya wo kuganira ku bintu bidafite umumaro akenshi usanga uri kwinjiza umutwe wawe ubwenge butari bwo uri gushaka kumenya ibintu bitari byo nabwira bari abantu nicyo inama nababwira ni ukongera kongera bagasenga bakabwira imana ikabereka izindi nzira bakava mu magambo bakava mu matiku bakaza indani nubwo abantu babiri bokosana pasiteri ntiyumvikane ko abantu bagira amarangamutima atandukanye bagira ntibumvikane none se ukuntu uje gusohoka ngo pasiteri yasohotse sinjye wapfuye na pasiteri ntacyo nigeze mfa n'umupasiteri ariko mfatikanyije n'undi amatiku atari njye twapfuye rero buriya ni ubukirisitu budafashe nimba ari ababipfuye reka bonyine babikemure wowe ndacu bikurebaho kumajya wari uri tuzi kugeza imana ikubwiye ati ahangaha have wenda ntihameze gutya hameze gutya no gutya have jahanaha ariko mugihe imana itabikubwiye ugubaho ko turagenda dusatira ku musozo uyu munsi uhagaze muri tro nk'umukondukiteri ndibaza bimeze gute uriya murimo umeze gute se watangijwe nande n'umurimo umeze gute urakoze turoje furazi sinyivugaho birebire kubera ni minisiteri n'umuryango wo kuramya imana turoje furazi minisitiri mbese baramye ibiki bukuri umuryango wafunguwe abake abenshi bagiye bagenda hasigaye umuhungu witwa merisi niwe twasanzemo ngabo bafunguye umurimo natwe duhita turushamo ariko ntitwatinze kuko yari korari iza kuba guhinduka bitewe nyine n'izo twari kumbaza cyane by'amakanisa twanga gutandukana kubera twari korari ifite ubumwe dukora minisiteri kubera amakanisa yari yatandukanye twanga gutandukana kubera twari tumaze gukundana twari tumaze kuba umwe twari tumaze kumenyerana twanga gutandukana
dukora ministeri turavuga ati dukora itsinda rya ministeri kugira ngo ubumwe bwacu bukomeze naho nituja kwa makorali bamwe baragenda hajya bagiyega abandi basigara hariye usanga inama atiko dukoraga igrupe yitwa Trushpazi ariko ne korali yitwaga Trushpazi niko yitwa twarahise gucyo nuko ubu ngubu ikaba imeze neza irakomeye yahereka itengera abaye indi mwaka wenda dufungura ni mukira kayire dufungura branche ya Kayore haciye naho undi mwaka cyangwa igice cy'umwaka dufungura branche ya Kasarani ubu nyine irakomeye n'abaramyi beza turanabamenyesha ko muri uku kwezi kwa cumi dufite live coding live recording mwitegure kandi abantu bakomeza dusupportinge nyine babandi bakunda abafana bacu tubamenyesheje ko dufite live recording tuzambere mu minsi iri imbere muzabona afishe izasohoka izaba bazatanga amakuru aho izakorewa ariko Trushpazi ni ministeri ihagaze neza ubu nyine bari kuramya kabisa turi kuramya Imana tumeze neza kabisa ntampano harimo abanyamasengesho harimo abafasha harimo dukora ibikorwa byinshi dukora ibikorwa byo kuramya Imana gufasha kandi kuramya Imana biratandukanye ni byinshi harimo uburyo bwinshi bwo gufasha imfubyi n'abapfakazi kuko n'icyo gikorwa turagikora gufasha abantu batishoboye kubigisha turagifasha turabikora urumva dukora imirimo myinshi n'abapfakazi n'ibiki turabikora byose kwa joininga bisaba ubu nyine ntacyo bisaba twe ukaba gusa uri umuntu ukunda Kristo utari umuntu uzwi nabi hanze n'amanyanga ibiki ntitukwigaho gusa tukamenya gusa ko uri umuntu mwiza hanze nimba ari umuhungu usenga Imana yoba atazi kuririmba ariko ari umuhungu ukunda Imana ukeneye kuramya Imana ushaka guhindura ubuzima bwe mu buryo bw'ubumana cyane cyane uwo niwo tuba twifuza cyane na babandi baza bato akenshi nzi tuba tuyifuza uvuze ko mufite live recording ariko iyo abantu bafite nyine live recording muba mufite wenda indirimbo ziba ziri hanze abantu bazi niyo baba batazizi ariko nyine njyewe nta ndirimbo zanyu ndumva sinzi ko hari n'abandi wenda murashobora kuba muzifite twagenda tukaririmba indirimbo imwe ya turu dufite indirimbo nyinshi ahubwo sinzi nimba ubintu uracari Burundi kuri ya televiziyo y'i Burundi njyewe nkunze kubabona mu bitaramo ariko nta ndirimbo zanyu dufite indirimbo nyinshi turifite indirimbo zirenga icumi indirimbo nyinshi cyane twanze gukora mu masidiyo kubera nyine si revo yacu twebwe ni revo ya live niyo tuba tubona ari revo yacu turi live n'ubundi nanone turi live indirimbo nyinshi hari indirimbo ivuga ngo haleluya mungu wangu oh haleluya usifiwe haleluya mungu wangu oh haleluya usifiwe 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 oh mungu wangu usifiwe iyo ni imwe urumva tuba dufite indirimbo nyinshi akaba n'indi ivuga ngo ivuga ngo ndashaka transpose nziza ndi buririmbiremo ndiye Bwana faraja yangu ndiye Bwana faraja yangu nitasema ndiye nitasema ndiye ndiye Bwana amani yangu. Wow.
mwibanda cyane ku giswahili eh kubera nyine itewe n'ahantu twibanze ku giswahili cyane eh kubera turi mu gihugu cy'abakeneye ibana ndano impamvu muri Kenya igiswahili kije gikoresha muri Tanzania tukeneye nyine abanyakinyo nawo bumve muri Congo nawo bumve igiswahili nabo nyine kitaba kimeze nk'icana ariko baracumva kugira ngo nyine naba ngaba banyagiye gutubanyano nabo bumve ibyo tu turirimba basobanukirwe hanyuma Trezor tugiye kugana ku musozo ndagenda nkubaza utubazo uragenda n'ubundi unyishura nanone hanyuma tuze gusoza Trezor iyo ugeze mu bihe byo kwiheba ukora iki si cyane kwiheba njyewe sinza niheba cyane kuko mfite Imana nyine ibibazo birashikira ariko sinofata umwanya wo kwiheba cyane kubera mbafite Imana iyo bingeze nk'uko ibyo bintu bingana gutyo ndasenga ngasoma ijambo ry'Imana rikampumuriza ngasenga Imana ikankomeza Trezor iyo yarakaye biba byagenze Trezor iyo yarakaye kuriya nyine baba bakoze ku mutima ariko sinza ndakara cyane njya ndakara ariko nkagaruka vuba nsaba n'imbabazi ni ikihe gitabo kiri kugufasha muri iyi minsi ijambo ry'Imana muri Bible wavuze ko uri umuramyi uri umukristo tugomba kuririmba ariko tugasoma n'ijambo ni igitabo imigani nanagipostinze nimba abantu bakibonye tubasomere kuko nabipostinze cyane nabishyizeho saa kenda za nijoro imigani ibice bitatu umurongo wa mbere kugeza ku 16 umutwe w'amagambo uravuga ngo imibanire y'abantu n'Imana uko ikwiriye kumera uko ikwiriye kumera urumva no mbese Imana yari ishaka kubwira abantu umuntu agomba kuba mu buzima bwo kuba yosabana n'undi neza akabana na mugenzi wawe neza mu mahoro ukabana na mugenzi wawe udafitanye ikibazo mwanagirana ikibazo ibibazo bibaho ugafata umwanya wa mbere wo kugira uti wo gusaba imbabazi ukaba mu bihe byo kuba utunganye n'Imana uri kumwe n'Imana nuko rero umuntu agomba kuba mu buzima bwo kuba atunganye kugira ngo Imana ibashe kumwishimira singira ikibazo nawe tugira ibibazo nanje kandi tuza kugira ikibazo tuza kwihutira kugira gute gusaba imbabazi Trezor yabyutse mu gitondo akore niki kintu cya mbere iyo ubyutse ukangutse wihutira tekereza icyo ngiye gukora uwo munsi nabwo nzuka kare nzuka saa kumi kicara ngatekereza icyo mu kanya nza gukora hari sitati nabonye washize kuri caption washize kuri sitati wa postinze yawe na madamu wawe ivuga ngo turaza kuyisoma hariya ni amajambo akomeye ewana ntago ari umuntu wese wapfa gupostinga ibintu aravuga ngo uri indirimbo yanjye ya saa munani z'amanwa byagera saa kumi n'imwe z'umugoroba ngatera igitero cy'iyo ndirimbo undi munsi andi mahirwe biriya bintu ibi bintu nako wapostinze bisobanura iki Trezor cyangwa umugore wawe umufata gutya mu buryo wakwandika iyi caption indirimbo y'amanwa agera nimugoroba ikaba igitero undi munsi andi mahirwe mbese iyo mubonye numva no nzandirimba nyine nkumva ndanuramye Imana ko Imana yamumpaye byagera amasaha nyine nimugoroba iyo ni refrain ndirimba gasaha munani byagera nimugoroba ngatera igitero kakirangiza nuko hanyuma undi munsi andi mahirwe yo kongera gukomeza kugira gute kuririmba usa nk'umuntu wari warabuze umugore ibi ngibi bintu bisa nk'aho nk'umuntu wari warabuze umugore oya ahubwo nuwo nifuzaga
nuwo nifuzaga nasengera uwo nifuzaga ko Imana izomba niwe yampaye. Nibihe bintu bibiri bikwereka ko wasaba ariwe Imana yaguhaye? Byinshi narabibonye byinshi cyane kubera akenshi duhe nyine ubuhamya buto nasenze nyine Imana ndi kubwira Imana izamba umugore w'umukristu uzanyumva uzashigikira umuhamagaro wanje uzankundira famiye utazamera nk'abagore b'iki gihe nyine usanga kariya ndavuza urabona muri iki gihe aribo abagore bafata n'amatelefoni yabo bakifotora amavidewo ba bajyamanye n'abandi bagabo bameze nk'abo bimeze gutyo nsenga nyine ibintu bivuga ati Imana mpa umugore nyine uca bugufi utameze nk'abagore b'imperuka noneho ga ize kumumba imba wawe undi nagize gute nasabye umuntu numva ukunda umuhamagaro wanje kandi nari nsanzwe ari n'umufana wanje muzi umufana wanje cyane ushigikira cyagiye bigoranye akambwira ati tugira ikibazo nsanga neza neza bya bindi nasengeye nicyo Imana yakoze kutaramara igihe navuga ngo ari kinini wubatse kubera ko abakobwa ni abantu bakunda kwihishira n'abagore ugasanga aracyari umugeni nk'uko babivuga iwacu ni ikihe kintu cyatuma wenda wihutira gupositinga kandi nta experience ntimuri abana igihe kinini by'ukuri twarabanye cyane twabanye umwaka n'igice mwakundanye dukundanye twakundanye umwaka n'igice yari amaze kumenya naje nari maze kumumenya bihagije bihagije ariko ku buryo ubu nkubwira ngo kubana nawe ntibyigeze bidutungura kuko twari tubanye kubera n'umuntu uzi naje aranzi kaba indirimbo ya saa munani n'igitero cya saa kenda cya saa kumi iyo umubonye ni iki kintu cya mbere kikuza ku mutwe numva ibyishimo nshimira n'Imana yamumbaye kubera akenshi ndinjira agaseka ukabona nyitayeho ukavuga tushimye Imana ko abantu bakiye nyine wamuje n'umuntu mwiza Trezoro wakoze cyane tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu gushaka ni byiza bandugu ni nk'aho bifite amavuta yose umugezi ngo ni uburyo ngo ndaryohewe mbese iyo wishimye ibo bavuga ngo baravuga ngo ndaryohewe ndaryohewe kweri rero gushaka ni byiza uburyohewe kweri uburyohewe ubwo nyine abatarabikora baraza kubyumva iyo ushatse ngo uburyohewe sibyo hanyuma rero tujye kuguha microphone n'ubundi kuko twatangiye nk'umuramyi dusoze nk'umuramyi ubwire n'ijambo wenda ubwire abantu bari kudukurikirana urakoze Imana ibahe umugisha namwe abanyamakuru ba Umuhanyi TV turabasaba gukurikirana kino kiganiro kandi turabashimira kuba kutugirira icyizere kuza kuganira natwe hari abandi mwakagombye guhamagara ariko turabashimiye gusa icyizere mwatugiriye Imana ibahe umugisha hanyuma n'abo twabanye Imana ibahe umugisha kameramani Imana imuhe umugisha tubaye turamushimiye izuba rya mucomye turi ku zuba turi hano Kasarani munsi ya maji niho duherereye ahantu bene wacu bakunda gukorera amakwe muri sale nini cyane turi mu cumba cya 70 turi mu cumba cya 70 turabiyegereje ariko numvishije ariho amakuru yo gufata ngo cyo hejuru cy'ijana ni nk'aya matayi ya mose ijana hanyuma nongeye kubabwira ko kubamenyesha ko Trospass ifite live turabatumiye muri live yacu nubwo batari abatumira abayobozi bakuru wenda bazabivuga mu biganiro ariko mbaye mbatumiye mbibi y'amabanga rwihishwa ariko vuba coming soon ibiri bizaba rero muzatwitabe Imana izabaha umugisha hanyuma indirimbo
Mananduriira maso yenge ku misozi. Iyo niyo ndirimbo iri kugufasha, niyo cyane nagizanyije kubera ko iri kugufasha iyo ndirimbo. Indirimbo agace kata kamfasha ngo ku Uwiteka ngo niho zose biva, niho duturuka kandi niho ngo n'Imana yaremye, ngo n'Imana yaremye isi n'ijuru, ngo ntizemera ko ibirenge byayo biteye uguzwa. Urumva rero indirimbo iyo nditekereje cyane numva nyine ingizo y'ububasha cyane, ingizo y'ububasha bukomeye. Ariko hari indi ndirimbo iri kumfasha ya Trouche Pasi, indirimbo nziza ivuga ngo umurimo ni umurimo ukomeye kumenya Yesu. Kuba afite Yesu barakomeye cyane. Yesu ku musaraba ngo yakoze umurimo mwinshi ngo kandi umurimo ukomeye. Iravuga ngo Yesu ku musaraba yakoze umurimo, umurimo ukomeye wo kumuzana Imana. Ndaramya ngahimbaza ngasenga ikanisegwa yakatuye bya bihe bya mbere by'Imana n'umuntu, yagaruye urukundo rwa mbere Imana yari gufitiye, yagaruye bya bihe bya mbere by'Imana n'umuntu, yagaruye urukundo rwa mbere Imana yari dufitiye. Yesu ku musaraba yakoze umurimo, umurimo ukomeye wo kumuzana Imana. Ndaramya ngahimbaza ngasenga ikanezegwa, ndaramya ngahimbaza ngasenga ikanezegwa, ndaramya ngahimbaza ngasenga ikanezegwa, yagaruye urukundo rwa mbere Imana yari dufitiye, yagaruye bya bihe bya mbere by'Imana n'umuntu, yagaruye urukundo rwa mbere Imana yari dufitiye. Si gitinya rubanza, oya ratsinze Yesu yakuye winzandi koza ndega kumana, yagaruye bya bihe bya mbere y'Imana n'umuntu, yagaruye urukundo rwa mbere Imana yari dufitiye, yagaruye bya bihe bya mbere by'Imana n'umuntu, yagaruye urukundo rwa mbere Imana yari dufitiye. Urakoze cyane, uramfashije wa ndafashije pe. Utanga icyacumi se? Nagitanga da guhe mama.
momo ko turi kumwe tange momo cyange se wahitanga kuri kamera aho mpamagara sekretere ni ufite momo oya tange kumusanzu yo kwinjira kumusanzu tuzayatanga umunsi wa live recording hanyuma trezore ka tugushimire wakoze kubana natwe ariko tugushimire dushimire nabantu badukurikiranye mwagize neza mukomeze mutwereke urukundo natwe turabakunda cyane ciao ciao.